Gabanya amagambo wowe, natumenye wa rurezi. Niba bavuze ngo ufite uruhare mu kwihara kw'imbata zanjye. Iyihe? Kwihara imbata zanjye nta nubwo ari imwe. Batugenda wowe, ndakujyana. Uranjyana? Ndagutwara ku mukuru w'isibo. Vayo tugende. Wiki isibo nyine, urandeba iki se? Tugende. Uranjyana he wa kigabo? Gabanya amagambo wowe. Uranjyana he? We sibo, we hano, dore n'uyu nakubwiraga. Sibo marasi kirambeshye, songwe ko ari sibo. Uyu ni wa mujura? Ni wa mujura uyu, ni ukekwaho kwiyahura kw'imbata zanjye. N'uyu nguyu uratuje ngo dukemure iki kibazo sasa. Ndeka twumvikane rero. Wowe nakumvikana guhari gukemura ibyo nakubwiye. Ndabikemura. Okay, mufate ibyicaro hariya, nyuma dukemure ikibazo. Nzi neza ko umuyobozi hari ibintu bitatu dushingiraho bashinze umuriro cyangwa se bamushinzura. Ndabyumva. Niba imata iteye amagi umugabo akayatwara nyine kaza kwiyahura, icyo ni ikibazo cy'ubwicanyi, yiyingishije amatungo. Ikindi cya kabiri ni nk'uko nuko byagenze. Ikibazo ntabwo bwa mbere ngikuzaniye, wabikoze n'ubu gira icyo ukora. Uyu nguyu wabitwaye? N'uyu nguyu nyine. Ibibazo byanyu birandenze mwembe igihe tuzuye ibishyimbo. Karengerwa n'ubu kiwicaye ku mutiba. Arabizi mwa bagabo mwe, ujye ku mukuru w'umudugudu, ujye nkuyemo akanjye karenge. Uranjyana he? Uranjyana he? Uranjyana he wa rugabo? Tuze wowe. Ako si byo, ni ibiki muri aya masaha? Mfungura, mfashe umujura muyobo. Ufashe umujura? Muyobozi, iki ni cyo kintu nakubwiraga cyagize uruhare mu mbata zanjye ziyahuye. Ushatse kumbwira ko uyu nguyu yihishe inyuma yo kwiyahura kw'imbata zawe se? Ntabwo ariko nshatse kukubwira, ahubwo ni kumubwiye. Ah, niko bimeze. Twari dukemuye ikibazo. Oya, nibyo. Hanyuma hari akantu nungutse: mwebwe babiri ku bwenge buke mwifite. Bukeya. Aya mwebwe babiri mwanzobere mwe, nta kuntu mwakikemurira icyo kibazo bitangoye? Nose twakorwa twese hano? Oya, mushaka ukuntu mugikemura, kuko urabona njyewe madamu yanyingiranye. Yagufungiranye? Eh, yamfungiranye. Ahubwo nacyo ndumva ari ikindi kibazo. Mukuru w'umudugudu, umugore yamufungiranye. Oya, niko biba bimeze. Umugore asanga gufungirana? Urufunguzo yarujyanye ku isoko yewe. Ntibishoboka. Nuko biba, ahubwo mugende, dore ibigabo, dore ibigabo. Biragaragara ko ari wowe gisambo ubwawe. Abanyamagambo turi mu gikari, dutegereze umugore azamufungura. Ah, umugore wese we. Biriya bigabo ntabwo kiriya kibazo nagikemura, ahubwo reka mbicike, reka nigendere. Aka kanya se umugore agufunguriye? Umugore se? Oya, nari ngiye kumureba ngo aze nyingurire nyine, yari yanyingiranye njyana urufunguzo. Agufunguriye kandi uri hanze? Harya si ikibazo cy'imbata? Muyijyane kwa muganga babanze bayikorere autopsy.